Asa umwana ni umuhanga ariko nanjye P6 bari bagiye kunsibiza. Ngoko yari umwana kandi waratangiye primaire ufite imyaka 7. Ntuzi ubwo washaka ngo ujye muri secondaire ufite imyaka ingahe? Nyine byasabaga ngo uri umugabo nyamugabo bakubona. Shari nudisi mama gataye ariko nkagira ariko nanjye wanyiciye abana wa mugabo we ngira umubyeyi agataye kanyu karababaza n'ukuri ngushimiye ko wanyumvishe ku isengesho no gusabye mwami arabusabe no gusabye kure Aroni na Sonia. Mwami mana mana nkunda mana nsenga mana niringira mperetse uyu muryango uwezi ubutunganye uwubahisha uha umugisha uturutse inguni zose. Mwami ndagusabye nkwinginze kugira ngo ubahereze urukundo muri bo. Ujya gukibaguzwa reba hirya no hino umukebure mwami baracyari abana bashobora kugira ari runaka hari ibyo baba batarabonye ariko mwami ujya ukomeza uri hagati yabo. Mwami urabona ko ari babiri turashaka ejo n'ejo bundi zazasanga ari batatu bane batanu bitewe n'ibyo bazaba biringira n'ibyo n'ubushake bwabo. Mwami uzajya ukomeza uhereze icyo bashaka kandi nawe urwo rubyaro rwabo uzarohereze ikirutunga mwami. Byaje kugenda neza koko kwawe turakubona komeza iriya ndo irambike ukuboko rikomeze bicemo. Mwami Imana rero turagusabye kugira ngo ukomeze kuturindira abafana aho bari tukomeze kubaha umunezero. Uyu munsi rero ni fire na fire. Hari ibibazo dufite abakunzi bacu babajije Gashema benshi nje bashaka kubaza bakubajije benshi napostinze abantu bafite contact zanjye nabanditse ndavuga ati mumbwire amatsiko mufite kuri uyu musore mbabarize kuri kibubu. Ako mbabazi tuzamuzane hano ni we muntu nzigira ibitwenge ku isi namwe mumubonye byonyine niyo yavuga ngo tu natwenga ngwari mororo nawe wa mororo turagusuhuje abakunzi bacu muherereye hose mu bihugu byo hanze mu Rwanda mwese turabaramukije. Umuntu uzanyigisha guteka agahire ya mbi yabikwemereye ako gahire harya no wagashema no wakibubu ako yemeye kuzanya no wagashema yakuze ngo wagashema ariko ngo uratona ngo watubise uratengushye agahire rero ubwo vayo nante nyigishe guteka mwana wanjye cyane bakwigisha ntabyo wamenya ejate kuvuga ngo ndinjije urinjije bijyanye n'igikoni aha nafihara ariko reka mbanze ngusake wa mungane. Are you good rwose nafufite? Nimeze neza. Ntabwo nsohokera kwizera kuko nsigaye mbana n'umuntu. Ubu usigaye uteye ubwoba. Yes. Yangungungu gusa. Yambaye inkweto zifunguye ra? Okay. Yambaye iki? Ayi bo, wakize. Akureye amabubu.
Hako bu wazat kuyeret. Wazat kuyeret. Hako wa munga na nao chivaji. Yoi ni inga gulup. Mumeze neza. Jewe Evan. Mfunze ukwasi. Aliko njine. Sina uvujira hejuru. Nanje meze boom. Nanje meze boom. Mhm. Tsudze akose. Uyu munsi korona bamaje kutwanduza. Cewe ninde muntu uje kwanduza materi. Cyefite abantu banduza materi, wowe ninde uje kwanduza. Nti nawe njye nkurikira. Mhm. Ndewo abo nkurikira na materi bagira. Nkurikira Jean-Di Video Official. Arayigira. Primo Media Rwanda. Barayigira. Cye nkurikira ibintu bye nose. Ese uri ukaba abantu nakundaga wa muntu nakundaga tamuvuka izina. Wa muntu nakundaga urubuga rw'imikino. Kera. Sikanigeze kwibwira mu stand n'unga shari mu tipe ni crush wanjye agahita mani meroze. Ubwo rero. Nahita ninya kumuvugisha. Ni crush wanjye mwijwi yari umunye yari umuntu uze. Yari umunyamakuru ntabwo uri kumwibuka. Bakuraga ari batatu. Kanyuzo. Ako nuko kana kunda ukuna vuga biri serious. Sibyibuka? Wewe bavuga waramurengera. Naramurengeraga ni ba muntu. Wewe bajye impaka wewe ntabwo bazibashije. Akandi yajya kuvuga bakaba bamuvugiyemo. Bikaje biragira ikiganiro disi numva kamba baje. Ngoje mu bona. Aha. Uyu munsi rero. Uyu munsi nabona by'ubugome bijemo. Mu mutima mwiza. Oh mutima na mbere ariko mbere ko tujya mu gukomeza kuvuga umutima mwiza dufite. Tubanze tubashimire mwebwe mukomeje gukurikirana cyane buri munsi mu bitekerezo. Mutuba hafi. Tubanze tubashimire ngo akintu bashimira abahereza episode hajya bana ngo ushimire abagabo bya abagabo ndabashimira abagore ndabashimira abana abapapa mwese ndashimiye cyane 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 so nawe uje mushyashya gerageza ukore subscribe please ahantu niho bibera n'ahandi uzasanga umuvuzi gakondo w'ibitwenge ni hiya Musekase. Muvuzi gakondo. Twe tuvurisha ibitwenge byacu biravura, bivura azikamana. Sina kugihara umuntu wanyoje ati. Ambira ngo uturabaganga be bagahinda. Turamuganga ubwo ngo. Ndiki? Turabaganga be turamuganga. Okay. Acha numvise. Uri imvute se. Ngiye mbameze neza. Uri imvute nyuma yo kubikemo amafumu mu foka. Komete. Uyu munsi rero ni fire na fire hari ibibazo. Hari ibibazo dufite abakunzi bacu. Babajije gashema. Harimo n'uwavanzemo agahita avuga ati nawe ugomba dusubiza ibi. Ubwo nta kibazo ibyanjye nibikeya ariko ibya gashema ni benshi nje bashaka kubaza bakubajije benshi na postinze abantu bafite contact zanjye nabanditse ndavuga ati mumbwire amatsiko mufite kuri uyu musore mbabarize kuri kibubu wavuze nje wowe ntibigeze nje sinigeze nivuga muri comment mumpe ibibazo mushaka kumba bariza kibubu amatsiko ni nabo ndee nango ushaka ko ibibazo ni ibintu mufite amatsiko nange mushaka ko nababariza batiki rero uwandara aragira ati my daughter aragira ati mubaze ngo bestes eh? Swiss
Wait. Aha, baravuga ati watangiye primaire ufite imyaka ingahe? Natangiye primaire mfite imyaka 7. Nagiraga gutyo. Okay. Hanyuma se? Ariko niga nabi, kwicaraga ku biti. Urashaka? Yes. Mu Rwanda z'abantu byabaga ibyo bintu. Ukundi kukwiyemeraho mana we, nanjye muri primaire umwaka n'igihembwe. Nicaye ku kade. Twicaraga kuri. Kandi muri Kigali. Abantu bize ko amashashi bakicara ku biti ari bwitangira. Aha. Twicaraga mu biti, twicaraga ku biti. Bashaka kumenya ngo icyo kigo cyitwaga gute. Akitaga Bugarama Primary School bazabaze Clapton Kibonke. Aha, ikindi kiragira kiti. Ikindi mumbarize yaba azi ahantu hitwa mu Macyazo. Yego kumana gase. Macyazo azi cyane. Neza. Naho ngaho nyine twacaga tuva ku ishuri. Twese cyahambajije buriya hari habiraga iki? Hari giki gitashamaje. Aho ngaho habaga. Tutamutahize habaga iki? Abaga ibintu bajyaga bavuga ngo ni ibirenge bya Ruganzu. Ari ibintu by'amabuye meza. Ntabwo nese muri biriya bice. Ntabwo hazi. Kumva ubwa mbere mwumvishe Macyazo. Nyine harazwi ariko ntabwo nzi ko haba muri biriya bice byo mu Mutara. Ni ukumva Macyazo numvaga nyine. Yes, yes. Ikindi kiragira. Uyu wibare mu. Genda basubiza kandi sindi bubeshye. Shore. Okay, aha nta kibazo kwari kugira ngo nzakwishyure ubugome. Okay, undi aragira ati mubaze igihugu cyiza yifuza kuzatemberezamo umugore we. Igihugu cyiza? Nge rero buri ahantu nisanzura mu Rwanda n'i Bugande gusa. Ni igihugu cyiza ushaka kuzatemberezaho umugore wawe. Bindi byose rero nanjye sindabigeramo. Naha bakinze. Ah, mbese nyine navuze ko ntari bubeshye. Gusa ahantu nageze. Ni mu Rwanda, ni Congo, ni South Sudan, ni Uganda. Nini barakubaje? Rero ahantu muri aho hantu nzi. Cyakosha ahantu nshiringa ni Uganda, niba ari kongerayo nkumva nimeze nko mu rugo. Nene ni ushaka se kumva wanemereza ni uheza wumva wifuza rega rimara kubaza wifuza savuze ngo warahagiye inzozi zawe inzozi zanje wifuza kuzanembereza hano mba mfite amatsiko ni mu birwa bya Karayi kunembereza shu bakubaje ni ushaka kuzanembereza ntago makene ngiyewe nago ariho nshaka kitabanza kumenya aho nshaka ngiye ngaho wabajije ngiyewe nago wanembereza ku Dubai. Nuzo kugita yata umva eti mugore wange ari ahantu amutembereza kishima nawe. Wowe urimo urashaka kugira kuri side yawe. Ariko rusange bajya. Ariko harahantu. Na Zanzibar ni heza niho wavuga, wavuga mu France, tukajya kuri kaka. Okay. Ariko n'ubwo birwa bya Karayibe none aho hamaze hatiri n'ubwa mbere nahumbiye kuri wowe. Neza. Ni heza kwarahagiye. Aya nyine ndabikurikira. Wa okay. Mhm. Ako wambwa n'ubusubuturage bu niki gituma umuntu adatembera. Ushaka kwizirikira ahantu hamwe so horo tubashize ngo turaje Uganda. Mugiye turaje Uganda nzabiririmba paka ngiye. Abwicano yazigiye. Mivuge paka. Paka. Nukuvuga tugende. Buri gihe savuga ngo turagenda. Kandi ubu weekend nabatwara. Iwe ya muntu. None ngiye reka mbatangarize. Ni hashira ibyumwe rebe mutagiye.
Nshake ukuntu negeranye ibintu hatagira iby'akazi nangiza tukonko buke. None se uwo muntu bibajije ngo barumva nagutembereza hehe, arashaka kubikora aho iki? Wari bihanganye pe, yashakaga kumva indoto zanjye. Wari bihanganye ni ukuri kw'Imana. Ikindi kibazo kiragira kiti, se wa mwana uzi ko nzi kuzajya mba nabyanditse ku ruhande, hari ibyo mbona apo ntabitari ingenzi leti me. Ikibazo ngo kiragira ngo iki? Ikindi kibazo kiragira kiti, ese Gashema usigaje umunsi umwe ngo witahire, njyewe mpfe ni igiki wakora? Njyewe mpfe sinajya ku mazi n'umuryango wanjye nta kina koko ka mukirenge, napfa nishimye. Yego barebutse abandi cyo bavuga, usibye ko ntazanapfa njye. Umva se hari umudarubunzi yaravuze usigaza umunsi we yaravuze ngo njyewe nabanza nagenda nasenga, namara gusenga nagenda, we akunda icupa icupa akagenda kari kubitaho ngo ubundi Imana ikamuhanira icyaha kimwe gusa ngo cy'inzoka, ngo ntabwo nakwihaga tekereza umuntu ugera kuri finale yo kutihangana. Ariko rero nawe wibagiye kuvuga gusenga, wakwisohokana n'ababyeyi twese mwese nk'abasigamwe kuri umusozi irabyibuha wa atansiyo. Njyewe ngiye gukora ikizamini biga mu gitondo biracamo, nasubi ni inkoko. Ibyo ni ukwiga buriya ihene uri burisha umunsi wo ku isoko irabyimba, ariko ifite inda nini. Ntabwo ushobora kuzana n'inda, ahubwo bayamagashwima. Njye nari nzi ko basi yenda yabyimba abantu bakayibwitiranya. Njyewe nasohokana n'umuryango wanjye nk'ishimo gusa. Ngo ikigaragara mujye musenga kare mutitaye ngo buke, tuba dusitwe twe tuba twariteganyirije cyane. Umva gata ujyora witeguye? Mba niteguye cyane rwose. Ok, ni igiki cyabicuza mu buzima bwawe? Ntacyo. Iki? Ntacyo. Shoba buriya? Ntabwo nicuza. Ok. No mu bwana bwawe nta kintu? Ntabwo njya nicuza. Uwo muntu ntabwo abaho. Ni ukuri kw'Imana. Aho uratubeshye. Ok, ngaho mbeshyuza ni nk'ikintu nkubwira ngo njya nicuza. Njyewe niyo nafata risiki igafeyiringa menya ngo yafeyirinze, uzi impamvu ntajya nicuza? Nari mfite umubyeyi niwe wigeze no kugura ndipa, sogokuru niwe wigeze kumbwira ati wowe ujye uhatana nugerageza bikanga wongere, kuko n'iyo biciyemo wiyita umuhanga bitacamo ugasanga ngo ugiye kwiburaminga ngo yise umuswa. So ntukiyita umuswa kuko iyo bicamo wari kwiyita umuhanga. Rero ngiye nta kintu njya nicuza. Ubu ni ubuzanga wakoze primary secondary n'ukuntu wakubitaga abana b'abana bwari ubwana neza ubwana ndicuza ibyo bwana ngo kubera iki? Hari umuntu unyangira icyo gihe cyo mu bwana bwanjye ngo byagenze gutya wapi? Ndabona abandi babaje ngo iyo wambaye neza uba wambaye iki? Nambaye neza nkubitamo urukweto rurerure. Umugore buranze barakurikiranye. Umugore buranze barakurikiranye. Ariko njye mvuga za zindi z'intuza. Ndavuga zizamuye. Nari nzize mu meto ndende we. Nari nzize mu meto ndende. Nari nsaze. Yewe. Nari nzize mu meto ndende agakoba yikanje n'agashati. Ok. Cyangwa agatishati kamwe ruko marema ruko. Ok. Undi aragira ati ni igiki waba warakoze se kandi wavuze ko utaricuza, ese ni igiki ubu ni iki
akazi umva ushaka gukora mu buzima before you go ushaka eh hey, okay ni iki umva wa utarakoze mbere yuko ushaka undi nge mbere yuko ushaka nyine kubite muri make ari ikintu utakoze utarashaka nge ubundi nari narakenye ko ntazashaka ntarubaka ako nani nabigerageje birafeyiringa nyine nzabivugaho muri ntuzo mugahinda gakabije oya nzabivugaho muri ya party tu yaravu yacu ese n'uwo munzu ukugora kufata mu buzima bwawe ngora kufata gufata umwanzuro nyine ni ibiki kugora kufata umwanzuro tu ndagikora ahubwo nkagikora kimvunnya ariko nkagikora umutima uri kwanga hari nubwo nyine bivuga ati mana yanjye ibyo ni uwo mwanzu nabibona birangora ariko nkabikora ariko byanga sibyo aha aka bakunze nabo bakabije cyane Ese bararigira ngo ni irihe zina risekeje nje muri telefone ya wise mugenzi wawe nje cyane ngifite ayo mazina ngifite ayo mazina wo buzima bwanjye nje wowe kenshi basavinga amazina amazina yawe byo byo nawe ndabizi cyakora si ibyo nkandira sinimare akireka abantu nka batatu ni se Fabricas exio oya yisekeje na mafieri na usibye ndi sekeje nta wundi muntu nigeze ndi zina leta rirye urumwa tari zina rirye ena kabebe na sekeje afite uyu nguru byo nanye ndabizi Oya nyine ari bibazo bumva bisekeje niki wumva kari na pusuri bazaba wowe guhaye kubaha igeno ni igiki wumva pusuri na kare bazaba nyine bagowe bwoshobozi nyine bwo kubibagira cyangwa uko wifuza kubaba bameze wavuga iki Muri mechi baguhaye igene. Ngiye umwana wanje umwabaye nk'umushakashatsi. Yavumba iki? Nina akaba nk'umushakashatsi. Unda akaba yaba nk'intuzi. Urumva ngize amahirwe akaba umushakashatsi cyangwa umwarimu. Kwenye ndabikunda. Unda umwarimu? Yes. Akaba umushakashatsi cyangwa akaba umwarimu. Unda akaba yaba nk'intuzi. Bakubwiye babiri. Nyine nge ndavuga ikintu nge mba nifuza ko abantu banjye bapfa. Kari urumva ya wayaba iki? Kari. Reka wayaba nk'umushakashatsi cyangwa umwarimu. Shu wambara umwarimu kabuka. Usuri akaba nk'umuntu. Kundi kwa mwarimu kandi niwe wadukujije. Ese ko ukunda ubwarimu wundi wazabaye mwarimu? Ngewe ubwarimu ndabukunda. Wazabaye? Uzaba umwarimu wa Nasari. Nasari buriya rwose basaba kuba warize inuze. Aya bwarimu ndabukunda kabisa. Pusurumva yabiki? Umwana wanjye rero uriyamba numva yaba nk'intuzi. Samu muganga. Njye ndifuza ko bazaba pasiteri. Yabundi bintu yabundi bana banje bintu banifuza ni bitatu nako ni bine umuganga umwarimu mushakashatsi cyangwa akaba umuntu
icya kane musoza ngenda kubwira ibyo mbashaka kuba abana banjye mushakashatsi mwarimu umuntuza n'umuganga njye ndashaka iki kimwe kitagira n'icya kabiri bazaba abashoramari abashoramari ok twagiye ku kindi njye ngize nk'amahirwe cyane yaba nk'umwarimu cyangwa umushakashatsi ndumva wabishegerega wabishegeye ngo dufite amatsiko yo kumenya uburyo ubasha kumanaginga ibyishimo uha umuryango wawe n'ibyo ubwe yiha nabo babana mbese muri rusange buretse dushaka buretse shu dushaka kumenya gashema impamvu atajya arakara ikindi dushaka kumenya iyo gashema yarakaye aba ameze ate c'est fini ndasubiza ni bitatu nge niyo nanababara nanarakaye nk'ibyo ngiye byo kuko umuntu ashobora kuko sinavuga ngo sinarakara ndi umuntu nshobora kubabara ariko ngiye umubabaro wanjye ntabwo umari umwanya ariko mba numva iyo nababaye mba numva najya nk'ahantu hanjye nyine njyenyine ku mazi ku mazi nicara nkayareba nkanywera y'agacyayi nkabikurikirana ndi njyenyine njyenyine ariko kuko ntabwo nkunda kubabara ndi kumwe n'umuntu ok icyanzu ni iki se shu icyanzu icyanzu kano kageti kajya mu gikari ndagenje mba mbyibuka rero nawe ushaka ngo mbwize ukuri cyangwa se mu muhanda cyagiye wari wabyishe eh warabifashe njyewe wongeye ukambaza ngo ese ubundi njyewe uranabinsubiza ubundi wongeye ibintu wamuye nyine aho bera umuswa ntabwo ukibaza niba ubajije reka mba napanitse watuma mubaza uzi ukuntu watuma mubaza niba ubajije ikintu ubajije umuntu ikintu none se utuma njyewe mubaza ni iki ufite amatsiko uriya mubyeyi uhora umbaza buri munsi ushinzwe komisiyo y'amatora nibyo ra yitwa Gasinzigwa inde oda Gasinzigwa eh icyo zina njya ndyumva komana pisi we urabaye muri government igihe kinini aha utaba utamuzi nk'ikindi ufite amatsiko umubyeyi wacu yavutse tariki zingana 24 z'ukwa 10 yebaba we yebaba mu kwezi nakoreyemo ubukwe sha pisi maskine ndatwengeje ndanababaje ok hari icyo yanze kudusubiza impamvu yavuye mu gisirikare kwa mwabariye gisirikare nagiyemo impamvu yatorotse gisirikare umuntu wabivuze nawe navuze bazakwica ubwo mushobora kuba mwarajyanyemo asigaramo waratoroka yavuze ngo naratorotse agasanga ntaratorotse agasanga urimo se nako ntabwo nigeze ngemba intuza ngo ndi umusirikare wa Yesu wo ku rwego hejuru ni irihe tungo uba wumva watunga mu buzima bwawe inka gusa inka gusa wowe watunga iyi ingurube kawe n'imvira kandi uzi ko uyu mugore yigeze gushegera ingurube we ngo arashaka ubutaka rwose agiye kububaka ntuzi ibiraro by'ingurube uzi ikintu cyambujije kuta kubijyamo njye rero ngiye kubikora nka business ariko ikintu cyambujije cyanciye intege izo ngendo za buri munsi naho ubundi bakubwiye uburyo ki ingurube zigira amafaranga niwo wakurikira inka si igira aya mafaranga ewe amusore bagebe kureba umwana we nka inka zihorere ariko ingurube igira amafaranga ibyo byo nawe ndabizi n'umuntu ushaka business murangiye business nziza ingurube ni nk'uko za zindi za karowera niba byita karowera karoyiro karoyiro ebana zbira bintu nimba ufite umushinga mu mutwe ibyo bintu uko ari bibiri
nibyo nari nashegeye nirirwa niga kuri YouTube ako YouTube ugendera nziza ibibazo byashize burasanga byashize wowe ntabyo ufite ngiye ku nibyo ngiye kugera none se ko wagira ngo wandambiwe yo tuganira wowe furi furi for what ako piwaje uvuge byose Je vois ce qui va se dire. Son de l'as de Joseph, et ma bonne, j'ai dit. Banan, il va se dire. Mutubarize uti ndamutse ngufashe wanciye inyuma wabyifata mute wowe umfashe ese bureze banze umva ikibazo mumbarize mutubarize uti ndamutse ngufashe wanciye inyuma wabyifatamo ute ese wasaba imbabazi cyangwa wakihagararaho byabindi bavuga ko abagabo tudasaba imbabazi ahubwo bihagararaho ku makosa bakoze usundugwa wabamfashe ute wabamfatiye mu cyumba cyangwa baba bakubwiye nta gucaciye ubwo mwe kigaragara cyo yanditse na ufashe wabamfatiye igihanga mufashe we ariko hari umugabo wundi wagize isoni agatinya arabagabo agahita arakara we niwe wararimo akurura yishyiriramo njye ntabwo narengeze Oya harabagabo byo byo ndabizi neza ko bihagararaho njye reka reka banduze njye wancakiye gutya cyangwa ni igihanga nyine ntazisaba waca bugufuga semba bazi okay nago murumva ko tirarira ikindi akoro no yera yansekije mumbarize niba ameruka Uramuheruka se? Nteruka ndeze. Ubimbajije. Umbwire nyine. Hassan. Hassan yowacu. Shaka nje none ngiye kumusura njye nikoziraho kakiro arakantu kakanama nari ngiyemo. Bisunza nterero nitwabonana. Nati yambazaga nimba muheruka. Ngo nago muheruka. Ngo muheruka ariko ndaza kumushaka. Vuba cyane. Kumugoro wawe ni igiki umwangaho? Nacyo. Byose narabigize. Ni igiki umukundaho? Amaso. Ntahora kunanukira ngo kibebushu. Ku mubiri wawe. Yego shu. Ku mubiri wanjye nibyo n'umuri twavugaga. Birasa nk'ibirangiye rero ko twiganirira ibyacu. Amatsiko ndabona. Yashize ubwo muri make abo nabo kuri WhatsApp rero mugiye muri comment namwe mumbaze mumbwire ibyo mushaka ko nababariza sakibubu ngiye wese mufite amatsiko ibintu byose simba narabibabwiye hano ngiye wese baranze ariko sinabatestori z'ukuntu nagiye kwiga kamashaje twicara mu kadebe ku kadebesha twarahinze niga nize kakanombe akanombi yacu yo no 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 tujeze mu wakane ibintu birahinduka ngo abantu ikigo cyaje rwaje ikindi kigo bya bindi by'abakobwa na groupe yacu turahindiriye ngo tujye guhindura ikigo nyine tuvuge ko tujye ku kigo gishyashya no yari amazu mashyashya pe tuduhindiriye tugiye intebe zitubananye biba ngo kwa sika buri muri twekwa turi sina P4 twebwe noneho nizo ntebe ntazo twagiye baraduhereza twicara mu tudebe abandi biki mu dusenga bogari twebwe izo ntebe ntazo twagiraga ariko mwebwe birumvikana ni kera noneho ku gihe cyanjye tekereza nawe ku gihe cyanjye noneho muri Kigali ariko byamaze igihe gito byamaze nk'igihembwe ariko niyo story nyine ibana igitsetsa niyo nayibwira umuntu avuga ngo ku myaka yanyu twebwe twarabimenyeye
kugeza ku mwaka ngaze P1 kimukajya P2 uri muri cyo giti se twe tubyicaye ibyo bintu byibibaho cyangwa abishobora gatebuka kijyanira natwe twakijyanira gusonga bugari n'insi yose mfite rero ubu habaye harimo ama etage n'utu etage ibintu birahinduka koko none se mwebwe mwana ufite ikigo base mwana ufite class mwinjira mu cyamwana mu giti twajyaga munsi y'igiti amashuri yari make dusuje abantu bose bigiye munsi y'igiti nabyibanye nayo bari munsi y'igiti nyine hari amashuri bari bubatse ariko ari make abandi bakigira munsi y'intuza ibiti okay tujyaze cy'amatsiko ariko ubundi nakubazaho muri primaire wigeze ukoperaho ntamwana utarakopeye muri primaire shananje primaire ntabwo nakopeye pe ngaye stories ukuntu ngiye rero noneho byaje kugenda ahubwo duhe stories ukuntu wigeze gukopera nibyo ntabwo ibyo nabibabwiye iyi nabyo bitubwiye cyakoze ngiye hari story imwe nzi ariko si ufite nyinshi zijyanye no gukopera twiga twigaga P5 aba bamba bazabona arabatsindaga cyane nge n'undi mwana bitaga Peter Petero w'iwabo noneho kubera none ikintu badukoreye baduhaye ikigo cyacu cyari center noneho hakurya hari ibindi bigiye bidukikije noneho yabazanaga ibizamini by'akarere bya moka cyo babyitaga n'abari moka barabizanaga bakabizana kuri center noneho center zikagenda zijyana ahandi bya bigo bibikikije noneho barabizanye bazana ku kigo cyacu nicyo center babihagejeje icyo nahise nkura ntuza headmaster aramfata nge n'uwitwa Peter ngo tubijyane ku kindi kigo baduturanye abahanga bura nibo bazaniraga abarimu amazi yo kunywa nabo batwazaga abarimu amakaye baba barabidukubise ibyo bintuza ibyo bipapuro ngo tubijyane ku kindi kigo duturanye noneho turagenda nge na Peter wanjye tugeze hagati ndangije ndamubwira Peter ubu dutwaye ibizamini urumva ko kuva cyari we barakagegera uko rero watahigije icyo kiganiro ndamubaza ubu dutwaye ibizamini tutabirebyemo ejo bizatunanire ari twe babishyikirije diplome barahita bayica ndavuga ibintu oya nta hantu bihuriye ndavuga ibintu byaba ari ubuswa nuburuze n'ikindi Peter ibizamini tubisome tubikuremo tubyibye dutuyemo buri page noneho tuba tubikuyemo noneho tugiye tubikuyemo kumbe byabaga bifite ukuntu bifunze ahagase noneho turani dufungura biragenda bite avugasha ahubwo ikintu tugiye gukora tubifungure nitumara kubifungura dushyireho umugenzi niyo yari supaguru yagakondo umeze nka supaguru turabifungura ariko noneho tugiye kureba dusanga ku gipapuro kwa kundi biba bifunze banditseho umubare wabyo avuga se nk'ubu ibipapuro bagiye kubibara bagasanga bitagera buri hantu hose bagiye batwagiye tugera bafashe umusiri wo gukoporora bya bibazo ibibazo bingahe byose kunyine kuri buri pepe ubwo urumva nimba yagiye mu primary na geography y'abagabo icyongereza ikinyarwanda imibare icyo bitaga civics yabaga ifatanye n'ikira civics ntabwo mwebwe mubizi nyine hari ibyo mutazi civics oya yego family bitse data uko turi batoya yagiye kuturagira mwe mujye mu kopeti mutubwire koko civics ni physics se ni physics cyangwa physics wowe ya miss bondeli inkize oya wowe va muri ibyo ngiye byariyo oya hari ibyo twitaga civics civics batwigishaga sini nkikira ntabwo nibuka ikintu cyari kirimo karabaye oya abantu mwiganye mbabazi mujye mahonga wa mutubwire hari isomo bitaga civics civics nicyo nange ntibuka none se ni social studies enda
Je suis né au Cameroun. Hari ikintu bitaga cyari cyabaga kimeze nka general paper. Yo bajyaga arutwo twa civics twa religion twa biki byose none bahitaga babihuriza muri ako kantu. Civics. Babihurizaga muri icyo kintu kimeze nka general paper ahubwo. Harimo iyo civics nyine harimo ibiki byose. Yego bise cyane barabizi bazatubwira. Baratubwira muri comment. Urumva? Noneho twebwe icyo twagiye dukora. Twaragiye turakopora. Uwo mwanya byari bibazo byari zari pepa nk'eshanu nyine ikinyarwanda igiki none umbwira pito koporora ibi nka bitatu nange nkoporora ibi nka bitatu turakoporora koko manje mu njya mu bisubizamo turakoporora tubanya dusubizamo none aho tubanya dushyira hakose kose mwahaciye kurya hano gihe arafatana hari telefone zabagaho ngo arahamagara hakurya na telefone zabagaho ngo barahamagara hakurya batureke ni bashobaraga kumugana abantu babaga babaye ntabwo bamenyaga ngo ntabwo bamenyaga ngo abo hakurya nibo babiciyeho babireba kandi twe kandi koko tukigerayo barabaze barebe ko ibyanditse arizo mpapuro tuzanye kubera ko basanza kukanuza koko twakagize ariko nuza twari twongeze babonye ko ariko byose bifunguye harwa eh ono turangira dushyira hagapakantuza ushirana umuyenzi turafunga gutyo kimeze nka scotch rwose noneho cyo twagiye gukora uzi cyo gihe wasangaga umuntu wiga secondaire upapa odise yaraguhembye nazi ko wakopeye dore urabyumva wewe uzo kumwaka yanga wamuhaye yaranampirekeje ku karere rwose kureba amanota yo mwana wawe ubanshimire ayi baragushimye bagwa Ari. Ngo ariho sotsinda nako abatsinze bari by'abandi. Urumva? Eh papa yaramirekeje rwose yankubise ku igare. Kijya ku karere. Sanje nako byo nabo. Urumva rero icyo gihe wasangaga umuntu wigaga secondaire. Ari nka babiri mu murenge cyangwa ruyo azwi. Ano twebwe hari umukobwa twari duturanye rero wigaga secondaire. Niwe wagiye arabimye. Umva? Arabinsubiriza abinsubirije kumbe na Peter nawe yatwaye ibindi nawe afite uwa secondaire uri bumusubirize nawe baramusubiriza bamusubirije kuko numva natwe ntidufite ahantu twabifotoza ibora ngo bya bindi yakoporoye nanye ngende mfotoze ngo ntware copy nawaze gukopa wapi cyari bigoyere gakiriya gi hanyuma ngo byagenze bitu bya mukiga byose ubwo noneho natwe kubera ko twari turi abantu nyine dutegereje gukora ibyo bintu kwiga nyine twigirira ayo masomo twapanze ahantu tuzajya tujya kwiyicarira dusome bya bisubizo n'ibisubizo babiduhaye n'ibisubizo baragiye ndumva umuntu yaragiye akubita nka 90 na nimwakopeza abandi bana turiryamaho babita gute abo bantu rabakopa dakopeza abantu twatinya babita gutera ngo nari mfite mushuti wanje bitaka karegeza kakantu bakunda gukoresha it's niche niche nari mfite mushuti wanje bitaka ya sinici z'abagenzi be eh of course bakupe ari babiri bonyine washatse kubibabwira ako twavuga nk'ubu ngubu babise bigera kure babigejeje kure byabyagera kure babigejeje kure Pita ndamubwira pita uramu kubivuze hakagira ubimenya twese baratwana baratwi naganika rero ucicheke ah dukora ikizamini gutyo mubatsinze P6 ko nako cyata nako gukopeye cyacu tasaba gukopera gute ahubwo rero twari P5 Eh. Aki bazimwa natangiye ubugegera yiga P5 noneho tugeze afite zawe we zwangeze vuga we. Twa P5 baratwemeraga nk'abahanga. Tugeze P6 wageraga P6 wavaga mu ishuri giye murindi. Ugasanga harimo umuntu usibiyemo nkaka.
ugasanga kurenze pero twageze P6 dusanga hari abantu basibiye bameze batyo hari abo babuzaga gukora ngo baracyari bato ngo ntabwo nubundi murindira umwaka utangwa ntiwazajya secondaire kandi umwana agasanga n'umuhanga ariko ngo uracyari umwana sibira kubera kuri umwana gusa Sisi chini chama ba yomba ba ziba munga kumuiga na kana mtaari kana. Ba zina msa ba zina msa zina P6 na. Ugoni na wenye uchuti chuo za chupa. P5 na watu kigani. Rumba harama na wajina kwa sibiza. Gasa munga na numuhanga. Aku vivi nubia jebi tuwa ho. Gasa munga na numuhanga. Ariko nani P6 si barua jebi kwa sibiza. Ngoko yangu munga na kando wala tangu primary ga ufiti ya kiringo. Nzuko washa anguja mirefu sekondari ufiti ya kiringo. Bunyine babo byasabaga ngo buri umugabo nyamugabo bakubona. Shari no dis mama gataye. Ariko nkagira umwe. Ariko nandi wanyiciye abana wa mugabo we. Ngira umubyeyi kimure ibyo kuvuga mu muzo. Avuga ati bazakwimure. Agataye kanyu karababaza nuko. Dore wihaga umuntu umwe hariya. Oya twari nabana ariko nyine nkaraga amabondo. Nkubu Nonese uzo twana twubu ngubu bona twese warakana kagufikana nutse Francine nange ni haye nange ni ujuzereza tuguru warakazingo kandi uri mugufi mugufi senge wende nundi mundu yumushuti wange yo herya nakucyo gihe warakaze kugufi ako buri ya bamwana gukundikiwe tugira gutyo ajya bana gukundiki Apa orang jauh muiyanzi wajib umur era kazi. Muiyanzi, muiyanzi wajib umur era kazi. Hari ni cinta jeh, hari ni cinta jeh ni jazah kujira kuri. Jauh dari. Hari ni cinta jeh ni jazah kuban niga agak primary kondo bahari ngapistri. Pisiri none ho nge na Ubwo pisiri naho yarafite bugegera nge n'uwo mwana ngo ni Peter ubundi we tukuva Ese nuwe ko urumva namuzi kwa rushite za nyinshi ndamuzi Arafa Mufite indi zina musigaye mu mwiti Aya ni Peter Aba mu Rwanda Arafa rewe mu barere Okay Peter Peter twarakuranye ubundi kuva Peter dupirikana kugeza P5 uri niwe muntu twasaga nkaho duhanganye wa mbere wa kabiri noneho waswa ariko reka dutange nitangaza umuntu zatona umuntu waswa ntare Everest shanara mubuzi waswa we yaje umwana yaje shanara mubuzi umushuti wanje abantu bazi bugande bazo umwana bazamundangiye koko insetsa none turarangisha itangazo umwana yesti yakitwa waswa yaje nyuma nari nzi ko ari we waje inshuti yawe muri primaire ngo yaje tugiye kujya mu gatandatu yaje tugiye kujya mu gatandatu ahubwo tujyana na secondaire godes twariye secondaire burya mwahuriye secondaire siko nzi ko mwahuriye primaire secondaire ariko mwari muziranye ko mujya muvuga ko ari mwe mumaranye imyaka myinshi cyane urumva ahubwo ikindi cyabaye umuyenzi ikintu wankoreye nge n'uwo mwana ngo ni Peter twagize gutya rimwe sinzi kwa kundi umwana ashobora kuba yarangara urumva niyo ntabagwa mbere n'abagwa kabiri kurumva mwese na kirazo ubugegera bakoze noneho icyo gihe ahindura report icyo gihe nararangaye ndumva nagiye nkakubita umwongene nagiye oya Nagiye nkubita mu ba gatandatu niba atari aba karindwi. Nsika amafuti yawe yose dade wawe ari kuyamenyera hano. Arabizi ntiyabinkubitiye se icyo gihe. Okay. Nagiye noneho icyo gihe ikintu nakoze. Urumva uwa mbere baramuhembaga, uwa kabiri bakamuhemba, n'uwa gatatu bakamuhemba. Kandi urumva nakubise uwa karindwi, nari nakubise mu wa karindwi wa munani. Ikintu nagenda. Shyiraho uwa kane. Nagenda akora wa mwanya wanjye naragiye ndawuca nanyije mfata agapapuro nandikaho kane nagenda ngacomekaho n'umuyenzi
kacomeka kandi natuma koye kuri biroti amuri kibande ndata wayo kangare ka tore biroti yawe wa kane radio ya wasubiye inyuma sibazirariye yaguwe ariko noneho buretse sibazirari ati wasubiye inyuma kunuza ushyiramo agatege urabona ubashobora kuba barangaye ati shyiramo agatege ntabwo yagukubise ntabwo yabimenye bukeye bwaho ahubwo rero kuntu abana bamamaza runaka yabaye wa mbere noneho noneho gashema wanyu inyumiyo kandi mucyaro bararegana niba bigeze kuri papa papa ati yabaye wa kangahe inyumiyo ninde wabaye wa kane baramuvuza yari umukobwa muri bira bose babagaba akasarije babaga imyanya ibiri ari babiri yari umukobwa muri bira bice byo kwa bambabazi umva amanota mwa barayanganyaga ariko bagakurikiza alfabe iyo yabaga ari imbere yawe nyine ubwo yabaga guciye utitaye ngo murangane cyangwa umugaye gerenze ko abaga ba mbere ariyo babaga banganye nibyo nyine bakurikizaga inoza ubwo se ubwo babaye ariko bakabivuga bakabahemba kimwe narinjije bataba mbere ni babiri none bakaza kuvuga wa gatatu ariko nyine ubwo umwe muri bo bitewe na alfabe yabaga wa kabiri ako bo nyine babivugiraga kuri asembo ugasanga buri umwe wese arabizi papa rero reka zabimenye ko nabaye wa kangahe we nyuma iyo ntabaye wa kane afata igihire shama narakubise uwo ese bagukubitaga iki papa wawe yakubitaga iki inkoni yitwazaga inkoni isanzwe cyangwa n'izango nzo mutara izi nkoni zo mutara nyine zitwaza yewe rwo nabiraga ku ishuri meshe ngo shabana we iriya nkoni yaryana pe ara abagore najyaga mbona mu mutaro ugasanga tumeze kimwe nabo babyimbye nkanjye kera badamu mu mutaro bakubitirwa gusa kuvuga mu mutaro si nibyo byose yara bakaze turanye bitaga yari n'umudokteri uwo mugabo yajyaga gukubita umugore we yamenaga amazi muri salo ngo ntabashe kwiba amazi menshi ubundi agafungaho umusaza bakarwana induru pa ako disi agatago nyakwiga so rero uyu munsi twari twahuhari ibibazo byanyu none byabuze nago urumva nasiyarinze ahantu hatoya nashyize kuri WhatsApp uyu munsi mba mbizi ngiye ko ari kuri abantu bose bari tayari kujya muri salo tayari kusohoka okay. So guys twagenda katoto mwibuke gukora like share comment subscribe ariko rero reka mbabwize ukuri reka dusabe gashema ashime imana ntabwo ajya ajya gusengera ku rusengero ariko azajya asengera kuri cana dusengere uduheshe umugisha uheshe umugisha abantu twendereye dusengere unahumirije mana nyiringabo turagushimye kandi turaguhimbaje kuri imana yacu kudasiba kutugera ibyiza mwami ibyo tudatekerezaga yuko byashoboka tukabona birashobotse kubera wowe ngushimiye ko wanyumvishe ku isengesho no gusabye mwami arabusabe no gusabye kure Aroni na Sonia yaje kugenda neza kuko kwa turakubona komeza iriya ndo irambike ukuboko ikomeze bicemo mwami imana rero turagusabye kugira ngo ukomeze kuturindira abafana aho bari ukomeze kubaha umunezero cya mbere abababaye ubihanganishe bane nabo reka twizere yuko twese n'icyumweru gitaha n'umwaka utaha twese tuzaba turi kumwe twishimye tugusabye tubyizeye mu izina ryawe amen. Wibagiye gusengera umubuhu nawe Imana igukize nubwo turi iki harya turi igiti ngo ngiye nawe turi abakeba ariko Imana igukize ciao.